Turagarutse rero mu gice cya gatatu cya Morning Live buri wa mbere tuzi kumwe na Leo Jamari waramutse ntabwo duherukana yarashize iminsi nyine ni kwa kundi njye nagiriwe ubuntu uyu munsi ndahinduranya ariko uyu munsi noneho ni njyewe ukwakiriye amakuru yo muri weekend turaho tumeze neza yego abantu batangiye ibintu bitangiye kujya ku murongo urabona hari imirimo imwe n'imwe yagiye ikomorerwa ariko noneho hari ukuntu unyura mu mujyi ukabona uyu yaratuwe hari na kare kose abantu barimo basa n'ababisikanamo ukagira icyizere cy'uko ubuzima buzongera bukamera neza gusa abantu ntibarangira kuryoherwa na ya weekend twamye tumenyereye nitangira kwa kane karangira kwa kabiri hari weekend zajyaga zitangira kwa kane harimo gendre digashyiramo na weekend yose hahingova yo kwa mbere kubera ko abantu basigaye batasa tatu abantu basigaye banataka nta weekend zikimeze nk'izakera wigeze unyura muri jamu ya saa mbiri na mirongo itanu n'itanu ngo saa mbiri na mirongo itanu n'itanu uri mu mujyi hagati biraguca ngo uvuge uti se iki gihugu ndimo ni ikihe kuko ugasanga umujyi urera yego ubundi uvuye i Remera nka saa mbiri na mirongo ine n'itanu usa nk'uza mu bice usa nk'uvuga n'imyenda za Nyabugogo yego uzamuka ubona umujyi wera yego umujyi urera ukabona niyo ubonye bayirukanka ibitaha bazagiye kare hari abantu rero bemerewe gutaha batinze bitewe n'akazi bakora cyangwa se na gahunda y'umusaba ukuntu yagenze akaba yabisobanura ariko ubu abandi bose baba bipitisha iyi gahunda ngo abadamu ngo barayishimye cyane iyi gahunda yaziye kare tubizi ko bino bintu bizabaho cyane bikunze mukazajya mureberana n'iyo mipira mukayirebera mu rugo ubundi saa tatu iyo zigeze uri aho uri nyine ubwo uri haba ari ahantu ushobora kuba warara ubundi warara cyangwa se ukemeza kujya kurara kuri stade stade rero nabyo ntago biryoshye kuko irambeho udafite n'uburyo uri buyirinde aba ari ikibazo ni ukugerageza abantu bakitwararika cyane bigenda biza ni nayo mpamvu ngira ngo isaha ya saa tatu batazayivaho izagumaho nibafungura n'utubari manza bazayigumaho ari byiza ariko umuntu akavuga ati tugiye mu kabari saa kumi n'imwe saa kumi n'ebyiri saa tatu tugakinga ugataha hari ikintu bifasha urebye tuzabigarukaho wenda nk'iyo miryango iba yaraburanye kandi ituranye n'abana ubungubu mpamya ko abatariyunze barashwaye n'ifugute oya abantu wenda byabajanye muri korona kuko kubera kwigurwa ariko ubu ngubu kujya gukora ugakora kuva vuba ugataha kare yego kugira ngo bitangiye gushyira abantu ku murongo wasanga n'ibigumaho bigenda biza aho abantu bavuga bati rwose kuri ubu ngubu gahunda disipuline imeze neza abantu bose baratahira rimwe kuvuga ati umuntu wese wagiye saa tatu abageze mu rugo ntugihangayike ngo umwana arataha ryari ntugihangayike ngo umugabo arataha ryari urareba kose akavuga uti wenda gutegereje ubwo n'irenga itanu avuga nta kibazo naho ubu buri ndabamwizeye kuko polisi irabikumwe nawe tugarutse rero n'abagenzi bacu nyine abakadasohoka rero uyu munsi rero turimo turareba ngo iby'ingenzi umuntu uza by'ingenzi bikubiye mu masezerano y'akazi ni kenshi tuvuga amasezerano y'akazi ugasanga bamwe ntayo bafite abandi ntibazi uburenganzira bwabo abandi hari ukuntu umubosi avuga cyangwa akavuga ati genda naho ugashogoshe ukagenda nta kimwishyuze nta mpamvu aguhaye ntuzi uburenganzira bwawe hari aho abantu badakunda ibintu byo gukururana akavuga ati ah mureke apfa kuba atajyanye amaboko yanjye n'ubwenge bwanjye nzashaka kandi ariko mu by'ukuri hari akantu yakugombaga it's like a divorce ni nka divorce ahantu umuntu avuga ati dutandukane ukigendera nawe akigendera akavuga atari kuburetse hari ikintu utajya kuburyana yanangeneye hamwe n'uko nta ntambara nshaka nawe ariko hari ikintu ngomba na bano bantu rero twagiye tuganira bajya baduha n'ibitekerezo atari no mu kiganza akavuga ati muzamutubarize nubwo ushobora kuba wari ku muntu akagenda nta kintu aba akugomba ubwo bituma umenya uburenganzira bwawe amategeko n'amabwiriza ibyo ngira ngo wajye nawe bitubwiraho kenshi kagiye gatandukanye gusa uyu munsi tugiye kureba iby'ingenzi ni ibihe muri ayo mategeko murakoze cyane nk'uko turongera kubashimira murakoze cyane kandi ikiganiro tugirana buri wa mbere kimaze kugira
impact kimaze kugira icyo kimarira abantu cyane kubera ko cyatumye abakozi benshi bamera nk'abavuye mu icuraburindi barakanguka abantu bamenyereye kujya mu kazi ujya abona umushahara kumva ni ibyo ariko atangira kugira ibibazo yo akavuyemo abona ko yahubutse bene mu gukora ako kazi yego hanyuma bakoresha nabo benshi ngira ngo batangiye kubona ko ibintu byakomeye uko abantu bagenda bamenya uburenganzira bwabo mu kazi ni nako umukoresha nabo bagenda yitwararika bishobora gutuma umukozi ahohoterwa kuko bavuga ati inzira zirafunguye umukozi amaze kumenya ko iyo ikibazo kivutse mu kazi umukoresha ushaka kumujyana ku mugenzi w'umurimo cyangwa ukifasha sendika yawe bitewe n'igice mukoramo cyangwa se ukamujyana no mu nkiko bitewe n'amategeko tugenda tuvugana buri munsi abantu ntibari bayazi umukuru yamenyeye rero ugasanga ni ikibazo amategeko ni menshi cyane itegeko ry'umurimo ni rirerire twarivuzeho bigeze mu ntangiriro za covid twenda kwinjira muri covid twari twatangiye kubona amateka ya ministre y'umurimo agenda agira utwahinduramo agira ibyongeraho byari byarateganyijwe mu mategeko y'umurimo aho bavuga bati ku ngingo iyi n'iyi iteka rya ministre w'umurimo rizavuga uko bigenda yego ubwo rero twari tubitegereje mu gihe cy'umwaka byasohotse jo ni mu gatatu amateka icyenda harimo n'iteka rivuga ibikubiye mu masezerano y'akazi yego urabona rero amasezerano y'akazi ukuntu abantu bayakora mu buryo bwirukanka n'utuntu nka dutatu bakarekeraho ariko mu by'ukuri amasezerano y'akazi afite ukuntu agomba kuba ateye iyo kimwe kibuzemo ubwo ntago bakoze neza yego kugira ngo rero abantu bitabatera ikibazo twahisemo ku uyu munsi dusobanura ibintu bikubiye mu masezerano y'akazi iyo murimo hagati y'umukozi n'umukoresha yego ibyo tubikora mu iteka rya ministre nimero 007 akarongo kaberamye 19 akadomo 20 ryo kuwa 17 z'ukwa gatatu ngo nejo bundi 2022 rigena iby'ingenzi bikubiye mu masezerano y'umurimo yanditse yego harimo ngo yanditse mwibuke ko mu itegeko ry'umurimo mu ngingo za 14 twavugaga ko amasezerano agomba kuba yanditse cyangwa atanditse akaba atagomba kurenza amezi atatu iminsi 90 uwo mu yandi magambo urengeje iminsi 90 agomba kufata amasezerano yanditse yego itegeko ubwo rero ayo amasezerano yanditse rero agomba kuba akubiyemo ibintu bimeze bitya haba harimo icya mbere ni ibintu cumi na birindwi bigomba kuba biri mu masezerano rwose kuko gutema amasezerano aruzuye ameze neza bivuga mu kanya nibirukana umukozi uvuga ati dore twe twabonye amasezerano you know nuhindurira akazi ndimo ndakora umenye ko umpemukiye yego imirimo tutavuganye hari abantu umuntu hakazi abantu bitwa ngo ba abantu bitwa bitanga iki umuntu ko utuzi twose multi purpose yes multi purpose sanga umuntu bamugize multi purpose ariko mu byukuri ugomba kunyura ufite akazi kamwe ugomba gukora ariko uvuga ati aka niko nubundi mpemberwa akandi ni support iyo support ije rero ushobora kwikwa kutanayishoboye hari n'abantu bayikwepa batira Tiffany gufata ibintu akabishyira mu Kinyarwanda neza kandi hari undi muntu wize n'indi mahongaho cyo kuba yabikora ukunda kubyemera bati mubihera Tiffany ya cyangwa ko agufiteho influence yo kuvuga ikintu ntugihakane bati babishyiraho ati so rero reka turebe ibintu iby'ingenzi bikuye mu ikintu cya mbere ni umwirondoro w'umukoresha yego ugomba kumukoresha ni adresse zizuzuye umukoresha niba ari company ukaba ikorera hanaha ifite tini nambi n'iyi you know ihagarariwe na kanaka muri amasenari y'umukoresha ukabishyiramo byose iyo ni titre ugomba kuba umwirondoro w'umukoresha ibyumvikana ko haba n'umwirondoro nanone w'umukozi yego yuzuye serira kagara uturukamo byose na miranga muntu byose biba biri ku mutwe wa mbere ngo hagati ya na habaye amasezerano okay ntabwo ari ntushobora kuvuga ngo ni ngo hagati ya BTN na Ratifa habaye amasezerano ateye gutya ako ni gahagije hagati ya BTN ukayimanuka details za profile ya BTN yes yera registre number umukoresha ihagarariwe na kanaka ari umukoresha you know na telefone abarizwaho na email abarizwaho yego naratifu kamuvuga amazina yose abaturuka atuye akagari byose na nimero za telefone yego njya kabiri nicyo amasezerano agamije amasezerano mujyanye agamije iki abara yakazi ku murimo ugutegurike cyagatatu
ni inshingano z'abagiranye amasezerano inshingano zawe ni izihe izanjye ni izihe tumushinzwe gutegura nibi hari utuntu by'ingenzi ugomba gukora ni inshingano nuhano ni kriteria z'akazi kawe cyangwa se ibyo ushinzwe job description yego ushinzwe iki mu kazi kanjye ni byiza kubishyiraho kugira ngo ejo hatazaba kukubwira ibindi bintu ugomba gukora bitari mu nshingano zawe yego iyo uri umukozi w'umuhanga uravuga uti nyakubaha ibyo ntabwo uri mu nshingano zanjye ibyo biri mu nshingano za DAF kuzimya mashini z'ahangaha zose muri mukumbwira ngo zizimye ujye ntabwo uri mu nshingano zanjye biri mu nshingano za kanaka kugira ngo ejo batazabona n'amazi yagiye mu rutsinga ariko n'uwo uzizimye hari abantu rero bakunda kwemera ibintu ariko bitari mu nshingano ugomba kwereka inshingano zawe umuntu akaba azizi kugira ngo ejo bataguha n'ibintu udashoboye ukabyica bakakwirukanira icyo unashobora kwirukana aguhoye ko wakoze ibintu ukabyica kandi wowe wabyemeye utabanje kumubwira ko bitari n'umushingano zawe so ni icya gatatu ni inshingano z'abagiranye amasezerano n'umukoresha ashinzwe iki kukwishyura ibintu byose kuguhemba kuguha ibikoresho by'akazi byose ukabishyiramo biba birimo aho ngaho yego igihe amasezerano azamara agomba kuba ari igihe kizwi cyangwa se igihe kitazwi ibyo bikazamo kugira ngo ejo nafate amasezerano biba rufite igihe kizwi kitazwi igihe kirekire akavuga ngo ndabona kampani itameze neza reka dutangire tube dukora amasezerano igihe cy'amezi atandatu cyangwa umwaka byongere icyo gihe aramubwira uti no ngewe twavuganye amasezerano n'igihe kitazwi uyu munsi wa none niba ushaka kunshyira mu gihe kizwi reka dusese mugasisa yandi ya mbere mukongera mukandika yandi bakunze kwemera guhita bajya mu gihe kubera ubwoba mu gihe kizwi avuye mu gihe kitazwi yego twe tubwira abakozi tutuno urahitamo ku mutima wa nama wawe ubona hitamo bagusezerere basesa amasezerano kuko nayasesa navuga ati turahagaritse igendere araguhe ibyo amategeko ateganya mu ngingo ya 31 n'imwe z'itegeko ry'umurimo ibyo bita imperekeza yego cyangwa se ndanareba nabi hazemo n'indishyi bitewe n'icyo yitwaje asesi y'amasezerano abantu rero benshi bakunze guhita babyemera n'igipindi bose akabwira HR babwira n'ukuntu muba mumenyeranye ariko uburyo ni uburenganzira bw'umukozi bwo kwanga kujya mu masezerano igihe kizwi avuye mu gihe kitazwi atabishaka kuko uwo wibona ubona umwuka wo mu kazi uwubona aho ubuze situasiyo ukuntu imeze ibintu birashya bishyiraho umukoresha ashaka kuzanyirenza baranyirenza aha abantu bafitanye amatiku mu kazi ashaka kuzanyirenza kandi kwirenza umukozi neza ni ukumushyira amasezerano n'igihe kizwi kuko itegeko rivuga ko iyo kirangiye nta kandi kazi gahari uragenda kandi nta kintu uhabwa yego so ubwo ni ukumenya ngo kuki uyu mukoresha ashaka ko tujya mu masezerano n'igihe kizwi tuvuye mu gihe kitazwi cyo kora bikaba amahire iyo bagukura mu gihe kizwi bakujyana mu kitazwi aho ntabwo uburana aho ururashe uvuga uti nta pressure y'amezi ya nyuma yego kuko igihe kizwi ikibi cyacyo mu minsi ya nyuma yacyo gira pressure hari n'umuntu kwiyenza hari n'ubyitwaza iyo ashaka n'undi gusesa ya masezerano cyangwa se gapita cyangwa se ubutavuga nk'iby'ubucukuzi ashobora no kwaka ruswa no gukuriho gato yakwaka kugira ngo azagutange habura ukwezi kumwe ngo ubukontara yabirangire cyane abantu benshi babigwamo hari abatanga ruswa y'amafaranga hari n'abatanga ruswa z'ibindi bitandukanye yego urumva ni ikibazo so ariko icy'ingenzi ni uko ubwoko bw'amasezerano igihe azamara bigomba kugaragaramo ahangaha icya gatanu ni imiterere y'umurimo umurimo uteye ute bakabivugaho ni umurimo ukorwa gutya na gutya bakabishyiramo ibikorwa n'igihe ukorera ukorwa ute akabishyiramo byose akabisobanura icya gatandatu ni intera cyangwa urwego rw'umurimo buriya ibyo bita professional category cyangwa se category professionnel cyangwa se nka level of employment urwego rw'umurimo bivuga ngo urwego rwawe ni urwego rw'aba directors urwego rwawe ruri mu rwego wenda rw'aba division urwego rwawe ruri mu rwego rw'aba supervisor kandi hakaba hari igitabo kiri mu kigo kirimo amategeko yihariye y'umurimo amategeko yihariye y'ikigo byo bita internal rules and regulations isobanura izo kategori zihembwa gute urwego rw'aba managers ruhembwa amafaranga ya rukahabwa ibi bintu ibi n'ibi n'ibi communication transport urwego rw'aba ruhembwa ya
kugira ngo ejo nejo bundi niba bakwangaje nduri daf urugero ugasanga umukoresha arakuyenje umunsi araguhinduye ngo gende byo gukora nka assistant wenda wo kwa manager n'urugero wenda urugwega gushyizemo ruri mu rwego rw'abantu bahembwa 300 cyangwa 200 kandi iyo wahembaga wenda 400 cyo ni cyambere cyambere cyo ntawemere kuguhindurira umwanya mwavuganye bwa mbere mu masezerano utabyemeye yego cyane cyane iyo hari ibintu bitatu iyo bikugabanyiriza umushahara yego iyo bigushyiramo iyo biguhindurira akazi cyo ni cyambere iyo bigugabanyiriza umushahara cyangwa se iyo bigushyize mu rwego ruri munsi y'urwakoragamo kukudegrada no kuvuga ngo umuntu ashobora kuba ashobora no kugumisha ku mushahara wawe wari ugezeho ariko akagufata uri nka HR ushinzwe abakozi mu kigo ugasanga gushyize mu bantu bashinzwe kureba abakirina yego urumva agaciro rufite mu kigo ko kureberera abakozi bose no ushinzwe parti imwe ushinzwe parti do ufite ugiye mu gice gituma nawe ujya kwa kare uyoborwa wakana rifite umushoferi aho ngaho tumwe umbwa ati ngeza hano imbere kandi ubundi hari imodoka yabatwaraga nawe urimo nicaye n'imbere ni nawe ugena naye amafaranga ku bintu byose cyokora ubumye bari kugushyize muri rubanda agatitre kawe nako karahagende ubaye nabo cyokora ndo waragiye kamera bakabibyinira wabona kundi cyara no muntu ubugomba kurebera abakozi kuvuga ngo abakozi batekereza bate bakeneye iki akabavuganira aho ngaho ibukura akabwira boss ibikenewe ariko iryo usanga cyara nawe yaragiye kuba nka boss ugasanga iyo role afite yo kujua intermediate yo gukena yo gukina umukino wo guhuza boss n'abakozi icyo kintu cyamuvuyeho ahubwo yabaye boss nibwo rero usanga bamugabanyije naso ugasanga banishimye abakozi ariko ubundi ugomba urwego rw'akazi uriho ugomba kuburuzi kugira ngo ejo nibaguhindurira umurimo umenye kugiye mu rundi rwego urazamutse cyangwa uramanutse iyo bakumaniye rero ufite uburenganzira bw'ubyanga kuko amasezerano barakubwiye ko ukore akazi kanaka kari mu rwego urunuro akazi muri rewe okay njya gatandatu ni intera amamini cya karindwi aho umurimo uzakorerwa ukahavuga uburyo niba ukorera mu mujyi wa Kigali ejo bakujyane Butare ubwo gutino ntinge ntago byari birimo kongwa mukore mu gihugu cyose agataho iyo bakushobora no kujyayo twabonye mu ngingo z'amategeko y'umurimo ibyo umuntu ahambwa iyo bamwimuye mu gihe gitoya ngo ajye gukorera ahandi yego hari abantu babwira ngo uzajye gukora icyangwa ejo agahita agenda mu gitondo kandi hari ibintu agomba guhabwa twarayibonye harimo amafaranga yo kumutunga mu gihe cy'ukwezi amafaranga ya rojoma yo kucumbika yewe n'imodoka imwimurira ibintu cyane ko abatajyanye ibyo bintu byose abatatuwe yarabyiteguye kandi ibyo bintu akagenda yashize nibura iminsi ibiri mbere yuko nyuma y'uko bibwirwa twarayibonye mu mategeko wenda twatwongeye tujye tuyasubiramo kuko abantu benshi wenda no kuba abantu wenda bahita babyumva ngo kanya biragora ariko ushyiraho aho umuntu akorera ku buryo iyo umujyanye ahandi naho ubundi iyo ubyemeye gutyo ejo bakujyana icyangwa ngo warabyemeye nabwo uririhira ariko bashyiraho ngo akazi kazakorerwa hana bivuga ngo yewe niyo yaguha undi muntu ngo ujye kumukoresha uzo twabonye ubushize iyo bitanga guhinduranya abakozi yego ukamuha undi mukoresha nabyo bigira andi mategeko yabyo hanyuma rero ikintu bita ngo igihe kigeragezwa mushyiramo ngo mu masezerano abantu benshi bibwira ko amasezerano ngo ubanze gukora igeragezwa ibyo bita probation period yego amasezerano yakora uko yakabaye gutya yose hanyuma ugashyiramo igihe kitwa ngo igihe kigeragezwa ngo uyu muntu azageragezwa amezi atatu yego hanyuma ushyiramo ngo azagezwa amezi atatu bitewe n'uko ntarimo gukora yongereze ageragezwa n'imyaka itatu n'udusanga ari ngombwa nabyo ukabishyiramo yego kugira ngo bivuga ngo umuntu afite kugeragezwa amezi atandatu umutegeko biremeye umuntu okay ariko kugira ngo uve kuri atatu ujye kuri atandatu icyambere cy'ugomba kuba werekana ibyo atapafumye ibyo atakoze neza kugira ngo wongereho yayandi noneho aha n'igihe iyo udashyizemo igeragezwa rero hashira amezi atatu ukamwirukana ngo ntiyakoze neza utarabyanditsemo ashobora kurega kuko iyo periyode yishyiramo igihe kigezwa n'amezi angahe hari n'igihe bigira ukwezi kumwe bitewe n'uko ukeneye ko ibintu byihuta ukeneye no kumukipa no kumugumana yego birashoboka ko umuntu yakwandika ati se n'amezi atatu y'igeragezwa ariko ashobora kongerwa ashobora kubishyiramo ashobora kongerwa andi atatu
ariko yenda tatu yarangira akazongera ko aka drafting indi kontra ivuga ati aya namezana n'iki cyangwa ya indi yabihagije ya mbere ya kontra ya mbere kaba karavuzwemo yego n'ubwo ngo akubwo akora ibyo bita nka evaluation isuzuma bumenyi isuzuma bumenyi rizaha wa muntu ngo warushinzwe gukora ibi 70% wabikoze neza ariko ntituranyurwa nawe agasinyira ko abyemera ko haryo atakoze neza ariko dusanze tugomba kugumana kubera inyungu z'ikigo tunagufiteho akubaka gafata katacinga kuri yayinde kakajya muri fayiro kuri dosiye ye afite mu kigo kuko katanditse nanone yazavuga ati ngiye bamatatu ndarayarengeje ndi umukozi kuko atatu kugira ngo yirengeje atatu bagomba gukora inyandiko yerekana ko bagusuzumye bakabona ko ugomba gukigeragezwa twibutse ko mu gihe kigeragezwa umukoresha ashobora kugwaga igihe ashakiye nta n'imperekezo guhaye kuko uri mwigeragezwa ntacyo kugomba n'impamvu umuntu avuga gatatu ningira muri gatatu agashira bakanyemerera ko noneho burundu nkomeje ubwo nzabandurashe nankoraho ari byo azanyishyura yego hanyuma rero agomba gushyiramo amasaha y'akazi yarazwi abari 45 mu cyumweru umukoresha ntiyemereye kuyarenza muri kontra mu nyandiko mushyira amasaha arengeje 15 ushyira amasaha yemerwa n'amategeko 45 cyangwa se ari munsi yayo ntiyemereye kuyarenza mwibuke ko ejo bundi mu itegeko rivuga iteka twasomye ubushize oya mu byo tuzababwira ubutaha ibyo bita amasaha akorwa mu cyumweru amasaha akorwa mu cyumweru umukoresha yemerewe kuguha ibyo bita amasaha y'ikirenga ijambo amasaha y'ikirenga narenze ku masaha mwumvikanyeho iyo aramutse ari n'umunsi wa 45 ushobora usanga akazi baguha yari amasaha 30 mu cyumweru yego ari no mushahara mwumvikanyeho iyo arengejeho ubwo byatangiye kwitwa amasaha y'ikirenga ntabwo amasaha y'ikirenga ari w'igihe ko agomba kuba arenze 45 ahubwo aba yitwa y'ikirenga akurikije icyo mwumvikanyeho mu masezerano y'akazi kandi noneho agomba gushyira amasaha y'akazi agomba kuyashyiraho apfa kuba atarenga 45 mu cyumweru iyo arengejeho yitwa amasaha y'ikirenga ariko nitwiga amasaha y'ikirenga tuzanabona ko hari n'igihe amasaha y'ikirenga ashobora kuba no munsi wa 45 bitewe niba mwumvikanye amasezerano y'akazi ni ukuvuga ngo ku munsi nimba ari amasaha 8 akaba akeneye ko mukorera kujya ku masaha 12 yayandi arengaho niyo y'ikirenga kandi ntagara arenga 45 y'icyumweru mwarumvikanye ko azajya akora amasaha 30 mu cyumweru birashoboka n'umurimo akora yego iyo yarengeje nayo atangira kwitwa ikirenga tuzayibona ariko agomba gushyira amasaha y'akazi amasaha y'akazi nyine ugashyiraho mu byukuri ntabwo uvuga umubare yego akazi gatangira iki n'iki akarangira iki n'iki yari akazi gatangira saa moya kakarangira saa 12 z'umugoroba ubwo nawe urabara n'igihe gashobora kuba karangira kwa kane ni urugero yego kandi ubundi kakagombye kurangira kwa gatanu n'umugoroba gatatu saa sita se biterwa n'uko bimeze bakuba we ya minsi ya w'ikiruhuko igomba ko bihari twiga ibintu by'ikiruhuko twavuzemo ko hari n'iminsi ibiri mujya mu wikendi n'iminsi y'ikiruhuko niyo mpamvu urya wikendi zitabarwa mu minsi y'akazi none se yabaze amasaha y'icyumweru baba bazi kuva kamwe kugera kwa gatanu noneho byagira kwa gatanu saa sita ubwo ukaba uzi ko nta kibazo upfa kuba bitari ku nyuma saa sita ubundi mu by'ukuri wikendi iba yatangiye ubundi kuwa gatanu niyo masaha niyo minsi y'akazi ariko kuko n'ubundi ntabwo 45 yakuzura kuva kamwe kugera kwa gatanu yakuzura ufashe amasaha menshi ariko kumunegeza nimugoroba baratwitonze icya cumi ni umushahara n'ibindi bigenerwa umukozi ugomba gushyira umushahara yego kandi umushahara ukavuga ngo umushahara mbumbe ni aya ngaya akaba awuzi hanyuma hazavamo cye sosiyare na RSSB na TPR ubwo haba hari saleri iri neti hakiyongera na twa tundi tundi two ku ruhande hari saleri grosse grosse prito grosse saleri niba ujya mu masezerano y'akazi mu masezerano y'akazi hari formule iba hizwi iyo uhembwa agomba kuva akajya muri RSSB yego muri TPR tugaho na yandi ya materinite y'ababyeyi ayo ni amafaranga bagenda babara abyo na by'umushahara n'ibindi bigenerwa umukozi nabyo ukabishyiraho ibigenerwa umukozi bitewe n'urwego arimo icya cumi na rimwe ni ibikurwa ku mushahara w'umukozi bya bindi bikurwaho ugomba kubivuga ko umukozi mwemeranyije ko hari ibyo itegeko rivuga itegeko rivuga ko ugomba gukuraho ayo ubwiteganyirize kwishyura imisoro ya Rwanda Revenue n'ikindi bamuzanye aho ngaho ariko umukozi yatangiye uburenganzira twabonye ko amafaranga yose aka ku mukozi
agomba gutangirwa uburenganzira kereka aya RSSB na TPP bango umukozi bagomba kuba byabyize mu ruhare ngo bamukase amafaranga ntazi ariyo ngo ikigo kijye kigira amafaranga yishyira hamwe ntazi ibyo aribyo ntabwo bibaho ubundi mu kazi cyangwa se igikoresho runaka cyangiritse bati turakigukase bitari biri mu masezerano ntabwo bibaho rwose umukozi ntabwo biterwa n'uburyo ibyo bigiye mu masezerano ihariye ikigo uburyo ushoboka twa amafaranga ariko nanone bakareba ngo cyameretse gute ariko ubundi umukozi igikoresho umuhaye kigomba no gusaza wenda kumikomereka kubera uburangare nabwo birashoboka ubwo burangare tuzabireba turimo kureba mu ngingo y'ijana byo bifite amategeko ihereye y'ikigo ibintu bigomba kuba birimo ibyo bizadufata n'umwanya yego ibikorwa igihe cyo kwishyura umushahara naho bikorerwa yishyurwa umushahara ryari ubundi tumenyereye ukwezi yego hanyuma akenshi bashyiramo ku itariki ya mbere cyangwa ya kabiri cyangwa se ya 30 cyangwa 25 biterwa n'ikigo uko cyoroganije biterwa hehe ni kuri banki ubwo ni banki ntabwo ari mu ntoki banki iyi n'iyi ifite konti nimero iyi n'iyi kuri konti nimero iyi n'iyi iri muri banki iyi n'iyi yanditse ku mazina ya yego ukabishyiraho ubwo ayo mazina ya aba ari ay'ikigo aba ari ayawe ewe n'umu mu masezerano bashyiramo ngo ahembwa ya azishyurwa aha aho amafaranga yishyurwa mu gihe cya buri hari n'abantu bahembwa bishyurwa buri byumwe bibiri nabyo biremewe bameze nk'abakinnyi ba football wenda urabahembwa kuri buri cyumweru basanga ahembwa buri cyumweru yego abo nabo bameze nk'abandi b'amakenzeni ni bahembwa buri kenze ni babaho nabo gusa muri mine turimo kugerageza kubwira abantu ngo abantu bose bahembwe mu gihe cy'ukwezi nibyo byiza bakore iyo discipline rwose yabuye mu gihe cy'ukwezi bituma nabo batakoresha nabi hanyuma rero hakaba ibyo bita igihembo cy'amasaha y'ikirenga urabona rimwe navuga mu kanya baravuga bati umushahara wawe mbumbe ni 300,000 kubera ubwoko bw'akazi kacu amasaha 15 ajya arenga wenda bakavuga bati ubwo akunda kurenga dushobora gusanga ubwo arenga nitujya mu itegeko ry'itatu bya bindi babara ngo amasaha ufata angahe burya amasaha 300,000 hembwe mu kwezi burya ugomba kugabanya iminsi 18 kubera ko burya dufata ku gatandatu no ku cyumweru biba bitariho ubwo ni iminsi 8 bivuyeho iminsi 8 rero ugasanga ubwo hasigaye iminsi 22 burya niba ugomba kubarira ariya mafaranga benshi rero bakunze kuyabara ku minsi 30 akaba yaba menshi kugira ngo bamenye agaciro k'isaha bakajya mu minsi 30 kandi ntabwo cyumweru no ku wa gatandatu biba birimo ntabwo ukora sipoze dufata nk'aho utagomba gukora kuko itegeko riguha iminsi 2 kuruka mu cyumweru yego noneho rero amasaha rero uko baravuga rero twe turabona ntitujya kubara tubariye ku isaha dushobora gusanga tuzaguha menshi kurusha nayikorera cyangwa se puresi garamuwatsi hafi muwatsi reka dukore imbumbe ahembwa 300,000 amasaha y'ikirenga tuyamuhera 50,000 n'urugero ubwo iyo forufe mukamwiziranyeho ko wakora utakora nako amasaha bongeraho 50,000 kubera amasaha y'ikirenga ubwo baba bariye muri rusange kuko abazi isaha ku yindi ayo mwaka ntabwo yayabona harabo bigoye hari naho usanga bavuga batahembwa 300,000 harimo n'amasaha y'ikirenga iyo konti ntabwo tuyemera ngo ahembwa 300,000 mbumbe harimo n'amasaha y'ikirenga yaba yayakoze cyangwa atayakoze mukwiye turiho umukoresha we ufata amafaranga ahembwa asanzwe yashyira ukwayo ayikirenga yashyira ukwayo tumenye ngo ayikirenga ni ayangaye ubwo ntabwo tumenye mu by'ukuri ayo afite ububasha ni ayahe icyo gihe bituma umuntu akora amasaha y'ikirenga kuko n'ubundi bafitiye ideni bose turutse mpuruma ugomba kwerekana ko amasaha y'ikirenga bayahaye agaciro ariko kuyaha agaciro gutyo muri rusange mukavuye gutyo umuturage ntagamenya umukozi ntagamenya ahantu nyine wa mugana aye nangahe niyo mpamvu ingingo yatumye na gatanu ingingo 13 bavuga ngo igihembo cy'amasaha y'ikirenga
ugomba kuba ubishyira mu ngingo nayo bikagaragara kwabyo. Hanyuma rero ingingo ya 14 ni uburyo umukozi ashobora kwimurirwa ahandi ibyo byo ukabishyiramo. Akorera akazi ahari ko dufite amashami BTN ifite amashami anaha ashobora kwimurirwa ahandi iyo ajya akabishyiraho. Kugira ngo ejo batapfa kwimura gusa mu kajagari batabishyize amasezerano y'akazi. Ngira ngo binagufasha gutuma bavuga uti twavuze ko nimuka cyangwa se nzakorera ahandi hari ibyo nundi nzakorerwa bimwe n'undi batubwiye umuntu akorerwa akagenda nyuma y'iminsi ibiri nayo marujema n'ibyo byose. Cyangwa se nanone iyo akazi kananiranye iyo akazi kabaye kenshi njya kabishyira muri condition. Ariko kwimurirwa ahandi n'ubwo yabwo ibyo bintu byose abakuderanje. Abaderanje wowe n'urugo n'umuryango. Yego. Yagomba gushyiraho impamvu zishobora gutuma umukozi yimurirwa ahandi. Gusiga umuryango twagiye tubona ko akenshi biragora iyo usize umuryango wawe mu mujyi uvukamo yaba Kigali cyangwa n'ahandi ukaza kuri n'ahanga, kuko tuzi ko mbere ya Covid hari abantu benshi bakoreraga mu mijyi bagataha mu byaro cyangwa abandi bakorera mu byaro bagataha mu mijyi muri weekend. Biravuna cyane kuko usanga bituma umuntu ahora yimuka agenda agaruka kandi bideranje imiryango. Murabizi n'umukora ikiganiro cy'imiryango muzabona ukuntu iyo ingo zitabana aba ari ikibazo. Yego. Sinzi na mugi ibyo biganye ariko birahari cyo tubikora. Abantu babajeni Mariyo batabana ibibazo bivukamo. Kandi ngo bakabaye babashyira hamwe bakazamukira rimwe. Ejo hatagihari. So uburyo bwo gukemura impaka nabyo bugomba kuba burimo impaka zivutse zikemurwa gute. Zikemurwa muri ubu buryo ukabishyiramo ko hari intumwa z'abakozi mu kigo cyangwa se bahagarariye sendika. Ugashyiramo ko haba komite ya disipurine mu kigo ko ariyo ifasha gukemura ibibazo kugira ngo ejo ntihabe ikibazo atakubwira ngo byakemuwe n'abantu babiri ngo kanaka kandi hari komite isanzwe izwi ikemura ibibazo ugomba kubishyiramo. Rero cya gatatu, inkiko regera, kuko hari abantu bagira amasezerano arimo abanyamahanga cyane ku buryo avuga ngo nibinanirana bizaregerwa urukiko runuru, ubundi aba ari inkiko zifite ububasha bugashyiraho ngo zo mu Rwanda. Hari igihe usanga amasezerano akozwe n'abapakisitani harimo n'abanyakenya, usanga bahise mu rukiko bazajya kuregeramo niba ngombwa ko batumvikana bitari mu Rwanda, bitari ngombwa ko mu Rwanda. Hanyuma 16 ni uburyo bwo gusesa amasezerano y'umurimo yo ubishyiramo. Ushobora kuvuga uti turi mu kazi kacu akagendera kuri proje, wenda duhabwa na duterwa inkunga na USAID cyangwa se duterwa inkunga na Union Europeenne. Yego. Urumva igihe cyose bizagaragara ko iyo nkunga bayihagaritse tuzasesa amasezerano, ukabivuga hakiri kare mu masezerano. Aka kazi gashingiye umushahara utubona inkunga iturukana. Igihe cyose hari inyandiko ofisiyeri duhawe n'abadutera inkunga bavuga ko amafaranga azahagarara igihe iki n'iki, icyo gihe tuzasesa amasezerano. Ariko iyo utabishyizemo niko nuko umuntu ashije amasezerano avuga ngo kubera ko inkunga yahagaze ayo. Icyo gihe ubwo rwose murarebana icyo gihe tugiye ujya mu guhanwa na bya bindi twavuga ubushize. Yego. Icyo gihe cya nyuma ni itariki y'amasezerano y'umurimo atangira gukurikizwa. Iyi tariki ni ngombwa cyane. Urabona hari abantu bagenda bagakorana bamara gukora bakamara nk'umwaka wose badatamanya amasezerano yanditse. Yego. Bakumva aya mategeko turimo turavugira ahangaha bagakora amasezerano yanditse. Noneho rero hari abavuga bati dutangiye uyu munsi atangiye gukurikizwa umunsi yagize amasezerano y'akazi cyangwa se turayasinyanye, ariko tube dukora mu buryo buri mu buryo buri ahongaho, ariko tuzatangira kubikuza mu kwezi gutaha. Aho kugira ngo wizere ko uri umukozi wacu hano ejo batadukudutwara, reka tube dukora mu buryo bwacu dukora neka amasezerano tube tuyafitanye cyangwa se aya dusinyanye dushyireho ko n'ugutuye sinyanye uyu munsi tumere nk'ushyiraho ko yatangiye umwaka ushize. Yego. Bityo ibyo tugomba tubiguhereye kuko ntitwakwishyuriye RSSB, ntitwakwishyuriye kuko hariho two gutuma no gukata ibintu tugomba kumwishyurira noneho bigakorwa gutyo. So mushaka make ngibyo bikubiye amasezerano y'akazi nayo ibyo bintu babyita titre. Yego. Ni ingingo noneho buri ngingo ukagenda ushyiramo ikintu cyayo. Okay, nkwango uri gukora ayo masezerano y'akazi hagomba kuba harimo ibyo bice byose. Ngira ngo icyo ushorejeho ni ukuvuga uti nubwo dutangiye nubwo turi mu kwezi wenda kwa gatandatu ariko aya masezerano azatangira mu kwa 10 cyangwa 15 umwaka utaha, ariko umuntu akaba abizi ukaba wanayasinya. Ese iyo kontra nayo ishobora kuba hari agaciro ibifite?
Eh, zeste gaciro. Eh, gusa niraba niratangira ariko niraba na expired. Oya, ibyo byose wemera kuri aho ngaho. Ubona bisinyiye. Eh, wanagiye banza gukurikirana kuko watanze ikizere ko hari. Yego, nabo kandi baraguhemba imezi nubwo. Ba nundi barimo baraguhemba nubwo wenda hari ibindi bataragura. Mhm. Ariko wenda hari nibindi by'ingenzi bijyamo byabashize mu ngingo ya gatatu. Hari igihe umukozi agomba gukora mu mahanga bibaye ngombwa n'ibyo babishyiramo ubwoko bw'amafaranga umukozi azahemberwa muri icyo gihe yagiye hanze. Tubuge ugiye gukora hanze y'igihugu. Yego. Hanyuma se icya gatatu ni bisabwa kugira ngo umukozi agaruke avuye mu mahanga yagiye gukorerayo. Hanyuma se icya kane ni ahantu n'uburyo umusanzu ubwiteganyirize bw'umukozi uzishyurwa igihe cyose no gukorera hanze. Yego. Igihugu. Hanyuma nanone ingingo ya kane ni ururimi. Ni ururimi amasezerano agomba gukorerwamo. Mhm. Uko amasezerano akorwa mu rurimi urwayo rwose mu ndimi zemewe mu butegetsi. Okay. Amasezerano nimo yandikwa mu rurimi umukozi n'umukoresha bumva. Iyo umukozi n'umukoresha badahuje ururimi, amasezerano y'umurimo akorwa mu ndimi ebyiri, rumwe umukozi yumva n'undi mukoresha atumva. Ni naho nshaka kurangiriza ko y'amasezerano agomba kuba akozwe mu ndimi nibura umukoresha umukozi yumva. Hari ahantu usanga bakuye amasezerano mu Cyongereza gusa. Bafite abafrancophone. Ya francophone. Oya, aha n'abakoresha abantu nkatwe muri mine bakoresha abantu batagira. Batazi n'izindi mizombi ukamuzanira kontara yo mu Cyongereza iri mu Cyongereza agasinya nazi byasinya ubu rero bakoresha iyo umukozi ari wabahagaritse avuga ati no ngiye sinzi biruma barambwiye ngo ninsinye ndabisinya ndasinya uko barambwiye ngo ninsinye barangirukana umukoresha ati sinto warubize ati no bakajya kugureka ya ngira ngo rero ibyo birumvikanye dufisigaje minota mike ushobora kandi ndashaka kunyura muri bino bibazo by'abaturage uya ati mwaramutse nitwa Isa ati mwambariza uwo mutumirwa nk'abakozi bakorera amakampani y'imikino y'amahirwe bite ko tumaze amezi atatu kandi ntacyo umuyobozi wacu atubwira ati mwatugira iyihe nama icya mbere cyo muri imikino y'amahirwe muzi ko yahagaze muri ibi bihe byose bya covid kimwe n'amahoteli yego ni kimwe n'amahoteli yo barakomoreye n'utubari ahandi a buriya hari ibintu byose bigomba kuba bikaba mu byo bita informo bijya muri formo ibintu byo iyi mirimo yose leta itegeko rivuga ko yose yavuye mu buryo bw'akajagari bujya mu buryo bwanditse mu mikino y'amahirwe ugomba kujya ufite amasezerano y'akazi bakayaguha kugira ngo n'uyu munsi wa none umukurikirane ariko ubundi niba umukoresha yabahagaritse kubera ibi bya covid ejo ndi ku itariki ya mbere y'ukwa karindwi abakoresha benshi bagomba guha amafaranga abakozi ajyana no kubasezera kubera impamvu z'ubukungu na tekinike mu gihe bamaze bari muri shomaje dukurikije igihe covid yatangiriye abakozi bose bari muri cyo bita muri shomaje yego rero umukoresha asabwa kugira icyo babwira uhereye ku itariki ya mbere karindwi akabasezerera bakigendera oya timoning amati amakuru ni meza ati kontra zacu zivuga ko icyo umuyobozi azakubwira cyose uzagikora kuko kuri kontra na posti y'umuntu iriho ariko ngo impapuro tubona ugasanga ziriho icyo ukora ariko kitanditse muri kontra none se mumbarize umuyobozi yakujyana ahantu he hose hari akazi ntago bibaho tumaze kubibona abundi arashyiraho ngo n'ibindi byose umukoresha azamusaba ariko iby'ingenzi aba yabivuze hakiri hejuru umukoresha gusaba gukora akantu kamwe mu ntukange ariko ugomba gushyira amasezerano y'akazi umukozi akora iki abikorera hehe rega wumva urabona wenda nuko nta mwanya dufite uburi harimo ibintu byinshi ntabwo urabumva abantu bahamagara umwana w'umukobwa ati ngwino tujye gukorera travaye ku Gisenyi tumara iminsi dukora raporo y'ibintu ntazi ibyo ari byo byabereye i Kigali bukayikorera Igisenyi byumva cyangwa se ngwino usange dore ibintu byinshi rero ugasanga ari abantu umuntu aragushoboye muri ubwo buryo nawe ugomba gushyiraho akazi gakorerwa kuko ni byiza cyane kumenya aho ukorera bigufasha nawe kwiporogarama yego yati bonjour mutubarize ese umukozi yasezerewe kontra ye itangira ese hari itegeko rimuteganyiriza itangira itararangira cyangwa se umva nigwe igitangira mpaye kontra mu kwa kane nirukanwe mu kwa gatanu ese ngo hari icyo amategeko itegeko rimuteganyiriza ku gihe cye cyari gisigaye ubwo yari itararangira ubwo afite amasezerano y'igihe kizwi noneho bamuhagaritse igihe kitararangira mu itegeko rya 2009 twagenderagaho umukoresha yakwishyura amezi yose asigaye itegeko dufite uyu munsi navugaga rya 2018 akwishyuraho wari ugejeje ugataha ahubwo uvuga uti iyo aguhagaritse mu buryo bunyuranyije n'amategeko bigenda bite nibwo usanga rero cyangwa se iyo yitwaje impamvu z'ubukungu na tekinike
y'umwaka utarashira mu byibuke ko imyerekezo y'iminsi 15 iyo umwaka washize imyerekezo y'amezi 2 bigenda bizamuka iyo guhagaritse mu buryo bunyuranyije n'amategeko ari mu rwego rw'ibite gutanga indishyi zivuga mu ngingo ya 30 z'itegeko ry'umurimo yego zirimo hagati y'amezi 3 n'6 dubiterwa n'ubwoko n'uburyo guhagaritse mu guko gusesa amasezerano biterwa n'uburyo bigenzemo cyonze cyo nta muntu uje sezerera umuntu ngo amusezerere neza ujya kumva ngo ejo ngo uzagaruke ariko bakoresha batangiye kubyumva birimo birabaza kubera yuko akenshi kigaragara cyo iyo umwirukanye nabi ingaruka niwe zigira ubundi bakoresha bagumye kugira abajyana mu mategeko sizi impamvu abantu batabikora ugasanga umuntu arakora yikorera ariko ugiye guhagarika umukozi bifite inzira binyuramo kandi mukwirinda ko bizagaruka ugaca muri izo nzira twagiye tubona ikese zigiye zitandukanye habakoresha bagiye banga kwishyura abakozi imyaka 2 imyaka 3 umuntu akitunga wenda agenda nawe akwibiramo ariko yahitamo kukujyana mu nkiko ukishyura menshi utari buzana mwishyure kubera ko n'ubundi uhisemo guhangana kandi afite ya kontra bikaba ari nayo mpamvu abantu benshi banga gutanga na kontra zandi akavuga ati iyi ngiyi afite kuyikoresha mu buryo yagira gute yagira ingaruka bya bitabo twandikamo twaje ku kazi za message tugahereza boss ngo narwoye sindi buboneke kaka imeri weherezaho raporo tura twose tukaza tukakugarukira ugasanga n'ubundi umukoresha ugize gute umuvanyemo amafaranga menshi wibuke ko amasezerano atanditse iyo wayakwepye igika cya nyuma cyangingo nabwo ya 14 yo itegeko ribuga by'amasezerano y'akazi bavuga ngo gihamya iyo ariyo yose iremewe umukwepa gutanga amasezerano y'akazi ntibikureho ko umukozi azakurega igihe cyo uko byanze bikunze ashaka ko tafite ariko yandika mu gitabo maze aje no guhimba umushahara wowe wamukoreshaga nazaga gukora hangara buri munsi bambonaga afite ibimenyetso yatanga kandi wayamaraga 300 kandi wenda wamaraga 180 uzahakanute njye tubwira abakoresha mukora amasezerano uko umukozi ashaka ibaza ko barenga izo turabasa zose b'iki gihe cya covid riraga hehe hari n'igihe ugira ibyago abakobwa bazi gukora imitwe myinshi cyane akaba yaguhimbira nuko washatse ko muryamana wowe no kugira ngo azi hari baramwemereye mwararyamanye namwemereye hanyuma ugasanga byose bikugarutseho kubera ko wanze gukora amasezerano y'akazi kuko wanze kumwandikira ari umuntu kwitendekaho rwose tubwira abakoresha ngo mukore amasezerano y'akazi abantu batabitendekaho okay turimo turaganira rero ku musozo ngaho rero tubwira ijambo rya nyuma rero umwe atugereye noneho dusoze morning live ijambo rya nyuma tugena nka rero muziko ni sendika iharanira uburenganzira bw'abakozi bacukura muri mine na kariyeri mu Rwanda abakozi twaje kubafasha kubavana muri ibyo curabindi tuvuga byose ariko turengera abakozi tukagira abakoresha inama ngo dukora advocacy tubatanga n'inama ku bakoresha kugira ngo izo mpande zombi turusheho gukora icyo bita umuyoboro w'imikoranire ubwumvikane hazemo firima nziza mu kazi bityo umusaruro wiyongere ikintu cyazanye rewe mu bucukuzi rewe ni sendika y'abacukuzi abakozi bacukura muri mine ariko tukagira n'abakoresha inama ari niyo mpamvu dutanga ikintu kiganira dukorera rero Kimironko hari hafi ya Populaire Kimironko House Bank ya Beka niho biro byacu biba telefone yanjye ni 078-682-0843 ndasubiramo 078-682-0843 ubwo abafite ibibazo bidasubijwe hano bazakwandikira ubundi ubafashe reka rero nshimiye mwese zaga twabanye muri BTN Morning Live ngushimira nawe Jean Marie nakagaruka ku munsi wo kwa mbere gahunda za BTN zo zirakomeza mu kanya turi kumwe na Teacher Morning Live yo izakomeza ku munsi w'ejo mukomeze kugira ibihe byiza ciao ciao